umwana w'umukobwa ntungurwa bakumva bambwira ngo yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi. Donc yakoze icyaha cy'ubusambanyi. Yakoze icyaha cy'iki? Kiriya cyaha rero buriya ndagira ngo mbabwire ibyacyo. N'abari mufite ako kayoka mugashakire za albendazole niba zibaho. Kiriya ntuzigere umbeshya ngo nshushanye ngo wakiguyemo, kuko inzira yacyo ni ndende, kigira uko gitangira, kigira uko kiza, nyiracyo akarwana nacyo mu mutwe no mu mutima, mu ngingo, yego mugapanga uko muzabonana ahantu. D'abord gahunda appointment kaza kugirwa na hehe n'ahantu, hanyuma se ahantu ni mugerayo. Ubu se ko ntigeze nta ipantaro kuva hano geraya, nubwo nabyo ni korasa, ntabwo ipantaro arenga ahangaha, aho nayiziritse naho nigume hamwe nigishe. Wowe yabereye ahantu kangaha kandi murabyina mukanirukanga, hanyuma se izo mbaraga ziyifungura rero. Ibipesu byawe bitatu biraha, harimo bitatu ahangaha, n'iyi mashini n'uyu mukandara bishyano kuna buziritse asone kamwe ngo wagwe mu cyaha. Kufungura ufunguye iyo pesu, kuyimanura nkayivanamo nkanayimanika, hawo ngiye kuryama iwanjye nurangiza uvuge ngo wagwe mu cyaha. Sigaho. Iyo mpamvu Pawulo yagiteruye mu bindi byose, abwira abakora ntoko kiruta ibindi byose. Yarebese ko kwica kubaho, ariko nicyo yagize igikuru, nuko azi ko kigira urugendo rurerure ku buryo umuntu ukunda Yesu yagombye kugira ahantu agera akavuga ati Yesu nuko ko nkubabaze ku munezero w'isaha imwe y'iminota 35 simbizi ko mu mwanya yishira, ariko ubwo ko nkubabaze ukagaruka. Mwami Yesu turagushimiye, twageze hano imbere yawe, turagushimiye ko wabanye natwe amasaha yose. Mwami wabanye natwe guhera mu gitondo ukageza uyu mwanya, izina ryawe ryiza rishimwe. Turagushimiye ku mugaragu wawe, ku mukozi wawe waduteguriye, izina ryawe ryiza rishimwe. Umugisha ibyo waduteguriye Mwami by'uyu munsi, uyu mugoroba, bigwe iyo mbuto nziza igwe mu butaka bwiza, kandi ubwo butaka bwiza buzera imbuto nico dushakaho. Urakoze kumwuzuza no kugira ngo akomeza bibe, kandi bibe mu butaka bwiza umunyuzemo. Ni igikoresho, ariko Mwuka Wera ugira imbaraga ukoresha byose ku bantu. Mwami niwe dusabye kugira ngo amuzeho, natwe tuzeho, tubashe kumva no gusobanukirwa no kwakira ibyo twahawe, mu izina rya Yesu, amen. Arakoze cyane, turamwakiriye kandi turamwishimiye, twari tumutegereje. Yesu ashimwe. Kuri Imana yo mu ijuru irakoze kungeza hano. Nageze aho numva bigiye kuntera nk'umutima, kandi ntagira ngo ari umutima, kuko nanga kwica gahunda, kandi mu by'ukuri nazi igihe, ariko bajya bagenda mu modoka, kandi abenshi niyo mukoresha ambuteyage yo kuva Gishushu wagera hano kuri resitora y'Abashinwa, gakata nkajya gushakira ku karere ka Gasabo, nkaca hasi. Iyo ntamenye umujyi ntabwo ndi kugira ngo, kuko nta hantu na hamwe nakurikije umuhanda umwe route principale, aho bikomeye nahungaga. Nuko nje Imana ishimwe kugeza ahangaha. N'ubu mpingutsa mu marembo, ubu ngeze ahangaha ntaturutsa wakada. Icyo gihe ntabwo wabuze umujyi, meze nk'uturutse fiyo ngiyo muri za quartier.
Imana yo mu ijuru ihimbarizwe. Dukomeze za nyigisho zacu ku bwami bwo mu ijuru. Ku bantu tutatangiranye wenda tutabanye ejo, ntabwo ndi bubone ukuntu nabakorera resume, ariko twabonye gusa ko abo Yesu yigishaga ngo bajye basaba ngo Data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe buze, n'abari bamaze igihe bagowe b'ingorwa, batari babuzi, batari babufite, bababaye igihe kirekire. Niyo mpamvu twasoreje kuja muri vuga ngo icyo yabigishije gusaba rero cyari icy'ingenzi kandi abandi ntibari bakizi. Ndetse twabonye mu Baroma ko Imana yabikoze ku bushake, igihisha abo twitaga bene cyo ari bo bisehe n'Abayuda, irakibahisha igihishurira abo ngabo. Imana ishimwe. Ubu bwami, ngarutse gato ku magambo twavuze nimugoroba, bigeze babaza Yesu ngo buzaza ryari. Arabasubiza ngo buri muri mwe. Dusoma aho hantu muri Luka 17 umurongo wa 20. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka ibice 17 umurongo wa 20. Dusome. Abafarisayo baramubaza bati, ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati, ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro, kandi bazavuga bati dore ngubu, cyangwa bati ngubu uriya, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Imana ishimwe cyane. Nimwumve namwe abari bamubajije, aba twabavuzeho. Nari mbabwiye ko abafarisayo, abasadukayo, abanyarukiko, abanditsi, abatambyi, abo bantu bose babaga hehe? Yerusalemu. Noneho n'iki kibazo bakimubaza ntabwo cyari ikibazo kigaragaza wenda ko bafite curiosity, amatsiko yo kumenya. Cyari ikibazo ku kimwe no kumupinga, kuko muvuga buzaza ryari. Ntabwo ari ikibazo kigendanye no kumenya, si uko bashakaga kumenya. Nawe rero abasubiza mu bwenge, aravuga ati ese bwo mujya mugira ngo buzaza ku mugaragaro? Bababwire bati ngubu uriya, icyicaro cyabwo gikuru kirahanaha, si hejira. Reka da, ntabwo bazavuga ngo ngubu cyangwa ngubu uriya, kuko n'ubu tuvugana buri muri mwe. Imana ishimwe. Niwe rero wivugaga, ariko akavuga ati ikibazo mufite ni ukuba mutarabumenye gusa, naho ubundi kuza ko bwaraje buri muri mwe. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu yakoresheje rya jambo ryavuze ngo ubaguye gitumo, naryo twarivuze nimugoroba. Ubu bwami rero twakiriye, niko Pawulo yanditse abwira Korinto, ndetse n'uwandikiye Baroma nawe arabivuga. Haravuze ngo ubwo mwakira ubwami budahinduka, butagajuka, butananirwa, mukorera Imana mwishima. Imana nishimwe. Ubwo mwakiriye ubwo bwami, nijoro twavuze ibyiza byabwo, twabivuze security, imibereho myiza, amasuku, byose. Ubwo mwakira ubwo bwami buzahoraho, butazasimburwa, mukwiye kubaho mubyishimiye. Haleluya. Torero ry'Imana, bakozi b'Imana, bashiki banjye bene data, ndagira ngo mbasabe mu izina rya Yesu Kristo kuba muri ibi bintu wishimiye kubibamo. Mbabarira ngo usabe wiba muri ubu bwami uri umuntu w'umunyentimba. Urumva intimba yose nayikubuza niba ufite ibintu bikubabaje, ariko byinaha, kuko urumva Kristo tuvura intimba twazigeze. Intimba ntashaka kugira ni intimba utewe n'ibya Kristo. Ndaje mbaho urugero mwumve. Kubaho wumva uvuga cyangwa umubwira ko yaguhemukiye. Ijambo Yesu urampemukiye niba ryasaba kwiborosa, sinzi ikintu byasaba. Ubuzima bwawe ukurikije neza Yesu yatugiriye,
njye unamubwiriye hafi yanjye ko aguhemukiye, nahindukira nkubwira nawe urampemukiye. kuko Yesu we arumva umurimo yadukoreye wo gucungura uhagije. niyo mpamvu uvuze ngo mubanze mushake ubwo bwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi bizabyongererwa, bizagenda biza. ibi bintu turimo iyo bibaye mutabyishimiye, ukumva Yesu akuboshye cyane, ukumva yaragukabirije, ukumva ararengera, ukumva ibintu gusaba nawe arakabya, kumva ibyo gukizwa nabyo birakabije, by'uru rugendo birakabije. icyo kintu Satani ashobora kucyuriraho, amaherezo akazakunangura rwose. ariko iyo uri muri iyi nzira uyishimiye, wemeye ingoyi za Yesu, mubyibuka ko muri imbyari yaririmbye ngo nabonye umukunzi mwiza, twarakundanye se cyangwa yankunze ntamuzi ahuguye? très bien, abakundana ni abakundanye, ni ukundana nk'ukunda. twe rero yadukunze tutanamuzi. icya kabiri, adufatisha iki? umugozi. izo ngoyi ze zanteye kuba imbata ye rwose. kandi mu gifaransa ngo au fur et à mesure, uko natinze mu ngoyi ze, uko igihe cyagiye kiba kirekire ndi mu ngoyi ze, byaje kuntera iki? kuba imbata ye. ubu rero nduwe nawe n'uwanjye, nubwo yazimbohora nagumaho. umwami adufashe cyane. mu nzandiko za Pawulo, zaba izo bita iza gishumba, zaba izo bita z'itorero cyangwa iza ecclesiastique, hari ahantu henshi yagiye akoresha mu rivuga ngo Pawulo imbohe n'imbata ya Kristo ndabandikiye. yajya kwandikira Timoteyo ati Pawulo imbohe n'imbata ya Kristo, akandika. yajya kwandikira Filimoni nuko Pawulo imbohe nkaba n'imbata ya Kristo. icyo ngicyo gisobanura umuntu umaze kwemera ubwami, wamaze kubwemera neza. Imana nishimwe. ubwami rero turimo, yandikira Abaroma mu gice cya 14, tuhasome Abaroma ibice byaho 14. duhere ku murongo wa 16, amagambo nshaka ari mu murongo wa 17. Abaroma 14 umurongo wa 16, ayo nshaka ari mu murongo wa 17. icyiza cyawe cye gusebywa. ni ubwami yavugaga. icyiza cyawe cye gusebywa, autrement dit cye kugira umugayo, cye guseba. ibintu byawe byiza ntihakagira umuntu ugira ute ubisebye cyangwa bigaye abijore wumva. 17, kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. ukorera Kristo atyo abanezeza Imana kandi ashimwa n'abantu. ikiro mukunda kuvuga muti ni gute nakibona, ukagira ngo uzakora hanezerwa Imana, abantu ubihorere. ndabizi ko ngo nta uba neza, babaho nyine batanezerwa, babaho bahora bareba gusa ibintu biri negatifu. mwari muzi ko babaho? babaho rwose. ariko byanga bikunda nka 98% iyo wakoreye Kristo utyo unezeza Imana, 98% bagajya gute? bagashima. Imana nishimwe. kandi ubona hari abantu batishimiye ibyiza by'Imana ukora, bakareba akantu wenda gato kamwe, uzamenye ko abantu batanyoye amata, banyoye amazi kuva bavuka,
bayahaga cyangwa ntayo bashaka bakanga ibivuzo, baruhutse ibivuzo barya imbetezi. Ariko nta muntu wanyoye amata uzi ukuntu inkongoro y'amata tuyitokoramo umubu tukayinywa. Mumbabare nyivuge, icyansi cy'amata cya litiro nk'eshanu kuba binywesheje. Umubu uyu mutoya, kandi icyo kijye kireka ko amata akundwa, umuntu awutokora marya akajugunya akawutindi, nta nubwo wibuka, ayagotomera ameze nk'utawibuka kandi akiwuvanamo. Mwibuke ko impamvu ngutokoyemo nuko kubwayo ubwiza bwayo nibwo butuma ugaragara. Si ububi bw'umubu butumye ugaragara, no, ahubwo n'ubwiza bw'amata butumye umubu ugaragara. Ariko se ngaho imibu nk'iry'itanu nijye mu kigage, mbabare bagikunda, simbabuze apeti. Mu kigage ubwacyo hamwe utuntu bita imbiza, siko batwita se, yenga bashikisha amada, sibyo? Tuba tuntu bita imbiza ubwatwo dusa nawo, ku buryo imibu n'imbiza birasa. Ndetse harimo utuntu tumeze nk'udushishi mu mbiza tw'amasaka. Ubwo rero byaba inshishi byaba n'imibu byose byivanzemo, ni ukwinywera, kuko ububi bw'ikigage ntibwagaragaza imibu. Ihangane, agashoka bamwesha uruho, amwesha umuheha, kandi munini rwose, ufite mu nda hanini, ukurira imibu yose myinshi. Icyo gihe cy'umuntu wenda yagarura ni icyatsi gusa kiramutse kigiyemo, ariko imibu yo ni ukuzamuka. Icyo rero kiberekeye yuko uyu muntu ukorera Yesu kuriya yirinda ko ikintu cye gisebywa. Cya kabiri, ubwami bw'Imana kuri we ntibumubere ntibubw'amagambo, kurya, kunywa, ahubwo bukaba bwo kwishimira mu mwuka wera. Ukorera Kristo atyo anezeza Imana kandi agashimwa n'abantu. N'ubundi bira ntabwo irimo kuvuga umubare ahangaha, ariko hari abashima Imana nishimwe cyane. Haleluya, bake barashima. Muzanamenye yuko gushima psychologiquement ni n'ubuzima. Umuntu wese wabayeho hari umurakari, abanize psychologie bakiga sociologie, ibintu byo mbibukurikiranye wabisangamo impamvu yo kudashima. Umuntu ashobora kudashima kuko kuva yabaho ntigeze yishima, nta cyamushimishije. Kubw'ibyo rero nta nubwo yabayeho agira umuntu ashimira. Kubera iki? Kuko nta neza yabonye. Twibukiranye ko gushima ni action ikoze ruturo, ni igikorwa cyiza gikoze ruturo muri jye. So hagaragaza iki? Amarangamutima yanjye, emotions. Emotions zanjye n'amarangamutima yanjye agomba gusohoka bitewe n'icyo mbonye. None rero umuntu yabayeho nta neza abona, usajya ngashima iki? Ujye mubabarira abantu nanone. Amen. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cyaho cya 4, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, aya magambo y'amajya guhura niyo mpamvu mu gutegura inyigisho nayegeranije. Igice cya 4 umurongo wa 20. Nidushaka dore kwa 18 kuko harakandi buvugemo hari haruguru. 4 umurongo 18 kugera kwa 20. Ariko bamwe barihimbaza bibwira yuko ntazazi wanyu, nyamara nzaza vuba umwami nabishaka, kandi sinzamenya amagambo yabo bishyashyarika gusa, ahubwo nzamenya imbaraga zabo, kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga. Ese murashaka iki? Ko nzi wanyu nzanye inkoni cyangwa ko nzana urukundo n'umutima w'ubugwaneza?
uyu ni Pawulo yandikira Abakorinto. Amen. Mbibutse ko itorero ry'Ikorinto ari itorero Pawulo yabyaye bwa kabiri, aribyara rero ahantu ku nkombe, ku nkombe nyine, kandi ni umujyi ukora ku nyanja, nk'uko muzi Dar es Salaam, nk'uko muzi Bujumbura, Mombasa, nk'uko yewe na Maputo ukora ku nyanja y'Ubuhinde, Igisenyi ku Kivu, niko n'umujyi wa Korinto rumeze. Ukaba umujyi rero commercial, ubucuruzi. Kubera umujyi w'ubucuruzi, aho hantu haba activité commerciale z'ubucuruzi, haba n'amafaranga. Bene aho hantu hakaba ibintu byitwa plaisir, kwinezeza cyane. Mu kubabwiza ubutumwa rero bakijijwe, ukijijwe nyine akaza avuga ati umuntu azamara ukwezira atagiye guceza kuko ati nuko kumara damu izina rya Yesu ni kumushyitsi yavuze avuye aha ndetse kuko alala base udaceje we yapfa kujyana umugore mu rugo, akinjiza umugore mu rugo, tiye uzibeshye ntasone. Icyo mu rwandiko yatwandikiye ubushize ejo bundi, yatubwiye ko nta mugore ugomba kuryamana n'umugabo utari uwo. Subiza hasi rwose, subiza amirwa mu isaho, arariyama. None aba bantu ibyo byose bibaza by'ubuzima arabandikira, ahubwo ati niko ye muribwira se ku bwami bw'Imana mwumvise ari ukuvuga gusa, umuntu akabuhimba mu ikorasi tukayibyina tugataha, umwigisha akabwigisha mugatega amaboko mugataha? No, bisaba ngo mu gushyira mu bikorwa ibyabwo mubikoresha imbaraga. Ntabwo amagambo, si amagambo. Niyo mpamvu n'ubu ngubu njya numva abantu b'iwanjye aho ngaho Ikorinto bihimbaza bavuga ngo ntabwo nzagera nte, ngo ntabwo nzaza, kuko mubahakanaga ko atazaza. Aho mukurikire neza, harimwo abatamushaka bo mu buyobozi bw'inzego bwite, badashaka ko agira ate ahagaruka, kuko bazi ibyabaye ubushize. Reka rimara tumaraho abantu. Nusumva niba hakijwe abasinzi 16 n'indaya 23, ubwo urumva harimo primus na mitsingi nyinshi zitakinyowe. Umubare w'amakazi yo ku munsi bakonsomaga aragenda agabanuka. Erega iyo abanyabyaha bakizwa, haleluya, tuba duhombye isi, tuba twungura ubwami. Icyo mukimenye munatinye munakivugira rwose. So rero umuntu wuje akabyiniro yapanga Nyandungu, urumva arababara cyane. Kujya wimva urusengero nguru barukinga rwose, umwanya mumaramo wose ubona iyo muba munywa nibura. Abareba mu mubare w'amakazi ye, hano ngana kuriya nta kintu banywa, hano abagabo bakicara hariya, uwayura kayo urusinze agasinzira, Michel nawe akabigisha nuko nta cupa nta guhererekanya. Abo bose rero barakaraga. Noneho inkuru yavugwa n'amatangazo yatangazwa nk'uko mwatangaje ngo tuzaza, abantu bati mbega muri beshye Pawulo azano ntabwo azaza. Nawe nawe nikavuga tumva nubwo numva inkuru ngo harabibwira ko ntazaza, oya nzaza, umwami nabishaka, umwami nabishaka nzaza. Harahani muzasanga yandika, musange yavuze ngo bumva umwami Imana arimo kunkingurira irembo ngo nzi wanyu, ariko nkumva bandwanya nabo ni benshi. Atari umwami nabishaka nzagira nte, nzaza. Gusa mbasabe atabanyetorero mwebwe, namwe nzaza nsuye cyane cyane. Nimpagera sinzumva ibyaba abandi bishyashyarika gusa. Kwishyashyarika ni iki? Kwishyashyarika ni iki? Ni ukwigira shyashya. Kwigira shyashya ni iki? Ni ukwigira mwiza. Kwigira mwiza no kugira gute?
ni ukuboneka mu bintu by'Imana uramye uhimbaza utura ukora byose, ariko twava turenze iyi parcelle ya hano dusezeye kuba twahoranye ukaba undi wundi, amanywa yawe mu by'ukuri akaba meza ariko akijima kagaruka, guhoberana kwe kukaba ikibazo. Umuntu uhobeye umva Yesu Kristo bikaba kugwatira, kandi mu by'ukuri iyi mihoberanire ku manywa ntabwo wayikora, ariko upfuye kwira gusa. Uragira utumva winkora imbagara ariko nawe jya ugira utya ye ibyo bintu, ibintu byose dutinyuka ari uko hatabona, ibintu byose dutinyuka tutari mu Rwanda, ibintu byose mutinyuka mwarenze imbago n'imbibi z'u Rwanda, ibintu byose mutinyuka mwarenze hirya y'aho Foursquare igera, please nimumenye ko ubwami bwa data dukorera butagarukiraho ikibanza kigarukira hano. Ubwami bwe buramva, haleluya, buri hose kandi burasirikira, kandi bubereye maso ibikorwa byabwo n'abandi. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Ubu se ku isi imaze kubaka ikintu cyitwa Interpol, murakira ikintu tubisobanuye ni police internationale, ku buryo police y'isi yose igira imikoranire. Icyo kintu cyagize umumaro, nicyo mubona kigarurira imodoka zibwe zikajya mu bihugu duhana imbibi, nicyo kiduhesha kubona abakoze ibyaha hano bagahungira ahandi. Turagikunda rero. None niba iwacu twarakigezeho muri Rwanda, muri aka gahugu kacu gato Imana twihereye, mwibwira ko Imana yubatse ubwami ku isi itagikora ikagenzura abantu aho bari hose? Haravuga tumva mu nkuru byo kwigira shyashya, sinshaka ngo bishyeshyereka biyoroshya bakigira abamazi yateke. Ninza ngeze iwanyu sinzumva amagambo ya bene abo, ahubwo nzumva imbaraga. Haleluya. Umwaka wa 1996 nayoboraga Gasavi hariya ku Gisozi. Ubwo nari mpageze mvuye Kacyiru hano mu Kanserege, jenoside yansanze igacuriro aho muri baye muzima shyashya yubatswe vuba. Nahageze muri 90 mu ntangiriro zaho, hanyuma 89 nari mu Gasyata, hanyuma 88 nari ifumbwe hejuru za Nyagasambu hariye mu cyahoze ari Gikoro. 88 87 86 5 na 4 na 3 nari Gihogwe Karurumu. Unyumvire vuga ubutumwa kandi irikeka byacikaga. None ndi Gasavi hariya kagira umwana w'umukobwa wuzura umwuka wera, man yakuzura umwuka wera wakumva indimi avuga n'ukuntu azivuga n'imbaraga z'umwuka arimo. Intebe nk'izi ngizi rero zaza nyine ngo ugire iyawe nanjye ngire iyanjye, tukiri ku rubaho rumwe, ku buryo umuntu wuje umwuka wera. Mwese n'abatawufite mwihangane mumere nk'abawujwe, kuko mva arabatigisa bajegeze kugeza ubwo mwese mumera nk'abawurimo. Urumva izo mbaraga nyine zije zikaba ziri kuri memba ku ntebe imwe, urumva twese turafatwaho. Umwana w'umukobwa ntungurwa bakumva bambwira ngo yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi. Donc yakoze icyaha cy'ubusambanyi. Yakoze icyaha cy'iki? Kiriya cyaha rero buriya ndajya mbabwira ibyacyo.
n'abari mufite ako kayoka mugashakire za albendazole niba zibaho. Kiriya ntuzigere umbeshya ngo nshushanye ngo wakiguyemo, kuko inzira yacyo ni ndende, kigira uko gitangira, kigira uko kiza, nyiracyo akarwana nacyo mu mutwe no mu mutima, mu ngingo, yego mugapanga uko muzabonana ahantu. D'abord gahunda appointment kaza kugirwa na hehe n'ahantu, hanyuma se ahantu ho nimugerayo ubu se ko nigeze nta ipantaro kuva hano gereya, nubwo nabyo ni korasa, ntabwo ipantaro yarenga aha ngaha, aho nayiziritse naho nigume hamwe nigisha. Wowe yabereye ahantu kangaha kandi murabyina mukanirukanga, hanyuma se izo mbaraga ziyifungura rero. Ibipesu byawe bitatu biri aha, harimo bitatu aha ngaha, n'iyi mashini n'uyu mukandara n'ibishyimbo ukuntu awuziritse, asone kamwe ngo waguye mu cyaha. Kuwufungura, ufunguye iyo bipesu, kuyimanura nkayivanamo nkanayimanika, nkaho ngiye kuryama iwanjye, nurangiza tuvuge ngo waguye mu cyaha. Sigaho. Iyo mpamvu Pawulo yagiteruye mu bindi byose, abwira abakora ntoko kiruta ibindi byose. Yari wese ko kwica kubaho, ariko nicyo yagize igikuru, nuko azi ko kigira urugendo rurerure, ku buryo umuntu ukunda Yesu yagombye kugira ahantu agera akavuga ati Yesu ubwo ko nkubabaze ku munezero w'isaha imwe iminota 15 se simbizi ko mu mwanya yishira, ariko ubwo ko nkubabaze ukagaruka n'izina rya Yesu. Iyo nkuru kuyumva ngo uwo mwana yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi ngo yaragikoze, kandi uwo nyine bagikoranye baranagumana baramwishingira. Niyo mpamvu ngira ngo ijambo ry'Imana ibi ritubwira mu ryumve neza, ni kwishyashyarika mu guhotora amajwi turirimba, mu kwigisha nk'uku nkajya kuri YouTube nkamamara, byarangira mukanyumva mu ngutiye pfiyo. Aya ubu nkumbuye ingororano zanjye, nta mugore nkumbuye. Imyaka 40 ku 79 nkorera Yesu, urumva wanshukije igihu. Nuko nabwiye Satani n'abakozi be, meze nk'umuntu ugeze kuri 30 bazahembwa ejo. Nkumbuye ibihembo cyane kuruta uko abantu bakumbura ibyiza. Ubwo ugiye kuvuga uti nukumaze imyaka myinshi, oya nawe umaze umwe n'umaze ibiri kumbura ibyawe. Wibuke kubura ibyawe, ko umurundi yavuze ngo ntawe uzabura ingero, ntawe uzabura ibihembo bye mu ijoro. Mwami nashimwe, nta n'uzabona ko bamuhaye bike icyo mu kibuke. Twese tuzanezerwa kandi wumve warabikoreye, uzabura fiye kubyakira. Ntabwo uzaba ufite ipfunwe ngo ngererwa nkiza, no. Ngo se mwakwibutsa abahinzi ba mu gitondo bizinduye mukibuka n'aba saa 11. Haleluya. Ntabwo se muzi ko ikibazo cyagizwe n'uwazindutse arekarama ngo baramwambuye, ati mwambuye iki? Side rero twavuganye ndati, ariko naba nayikwimye cyangwa wayibonye? Tinayibonye. Nuko rero tambika ibirenge ugenda. Hasoni urambuza kugira ubuntu mu byanjye se, ngo yangonya kubaho ngo nawe urabona ngo abantu baje mu kanya saa 11 ngo ndone ngo bahaye ngo ingana nk'iyacu, wimbuza kugira ubuntu. Iryo jambo rero ribiryo ko twego bani mugoroba turimo turagirwa ubuntu. Mwibuke ko abakozi bani mugoroba ari twebwe, wikina n'ubwo buntu rero Imana igufashe. Haleluya. Ninzi wanyu
sinzumva amagambo gusa, sinzumva bishyashyarika gusa, oya, ahubwo nzumve imbaraga zanyu, nzumve ko mwishimiye mu mwuka, nzumve yuko iby'agakiza bibanejeje. Haleluya. Iyo umuntu afunze, njye sinigera afungwa, ariko abantu bafungwa muri gereza, buriya bafungurwa bakumbuye ubuzima bwo hanze. Mwagombye gutandukanya igifungo cya prison ya none n'icyo Yesu yadufunzemo. Twebwe tumeze nk'abafunze ariko turi mu rugo. Mu rindi jambo, ntabwo abana baba mu kigo bagasurwa byemewe n'amategeko y'ikigo, ntabwo wita abanyururu cyangwa abagororwa, oya, ni discipline y'ikigo. Umwana akwiye kwibamo ayishimiye. Rero ntabwo rero dukwiriye kuba muri ibintu bya Yesu tubaburwe n'ukuntu Yesu adufunze. Ibyo bituma mu rugo aho turi iwacu aho kwa Yesu mu bwami bwe tutanezererwa ibirimo, tugashukurira ibiri hanze. Niyo mpamvu muririmbyi 361 yavuze ngo uwo njya nikomezaho ni Yesu Kristo, reka mubashimire ngo arampagije, yanyitangiyeho ikiru, angura amaraso ye, anyuzuza n'Imana. Arakomeza ngo nubwo abisi ari abatunzi, buriya mubareba bafite iby'igihe gito, yego, ariko njye warampagije wenyine. Nta mugisha uri mu by'isi, ni umurama utumuka, ariko ibyo Yesu ambikiye mu bwami ntibishira. Arampagije wenyine. Twishimire ubwami twakiriye, twishimire Kristo, twishimire kuba turi abaturage babwo. Amen. Twishimire uko tubayeho, twe kubana na Kristo tumeze nk'abafite amaganya y'ubuzima bwa Gikristo, ahubwo tubemo tubwishimiye. Imana ingingo yindi ngezeho iravuga ngo itandukaniro ry'ubwami bwo mu ijuru n'ubwami bw'Imana. Ahantu hose mwagiye musoma muri Bibiliya mwasanga ayo magambo abiri, ubwami buhe bwo mu ijuru n'ubwami bw'Imana. Buri ubwami bw'Imana nibwo Kristo aje kwimika inaha. Muracyumva ngaho? Niyo mpamvu ibintu byose yakoraga wumvaga avuga ati rero ibi ngibi nkora ndabikora ku bwande, ku bwa Data, n'icyubahiro si icyanjye nshaka, ndagishakira Data wantumye. Ugasanga aya magambo arayakoresha kenshi, ariko muranibaza ngo ariko iyo abantu babona Yesu yarakoraga ibintu byose akavuga ngo icyubahiro ashaka si icye, ngo ndagishakira uwamutumye, aho ugasanga abantu muri minsi barashaka icyubahiro cyabo ntagishakire uwabatumye, aho bumva bameze bate mu by'ukuri. Amagambo yose Kristo yakoresheje yo guca bugufi, ibyo nkora byose mbikora ku bwa Data wantumye, si icyubahiro cyanjye mbashaka mbagishakira uwantumye. Amen. Ni mu nkunda Data azabakunda, kandi njye na Data tuzaza hari aho muri tugumane, unkunda azakundwa na Data. Amagambo nk'ayo ngayo kugaragaza ko ibyo akora bikora ku bwa Data. Anasenga yumva asoje umurimo w'inaha, yatangiye avuga ngo Data ongera wubahiriza umwana nk'uko umwana yakubahishije mu isi, Yohana 17. Ariko abubu ngubu arasengera umuntu gusa ibicurane byahagarara, akumva ashaka kubyandika, akumva ashaka ko babifotora, n'ibyo bicurane byose akabifotora, namushwariye ipfunisha bakayifotora, kugira ngo bikunde bitangaza izina rye. Harimo imikorere ya Satani, muhitondere. Niba ubona umuntu akunda gutangaza ibintu byabayeho yarari, muzamenye ko atari icyubahiro cya Kristo ashaka. Muzi impamvu? Igitangaza cyose gikozwe n'umuntu w'Imana kigomba gukora ku mitima, toucher le cœur, gukora ku mitima y'abantu batatu. Uwa mbere n'ugikorewe, uyu murwayi ukize. Uwa kabiri ni iteraniro ryarahora bireba.
moi-même, nanjye ubwanjye ngakorwaho. Ntakwiye gutangara iteraniro gusa ngo hatangare ukize gusa, nanjye nkwiriye gutangara kuko simbihorana mayi, simbihorana, ntabwo mbihorana. It's not my profession, ntabwo ari profession. Ce n'est pas mon métier, si umwuga sinabigize iki umwuga wo gukiza. Icyo kintu Yesu yaracyanze mu bwami bwe, ko ibintu byo mu bwami bwe tubikoresha nk'aho ari umwuga, ntabishaka. Erega tubigize umwuga sibyo bigahoraho, ntabwo mama yamfana, ntabwo mama yamfana, ntabwo data yapfa umureba. Ntabwo umugore wa yaremba ngo umurebe arinda no gunuka pe umuhumbye. Oya yewe, nukumubwira uti ndaje muri gisho cy'imironko, ndaje ndi muri gisho cy'imironko mu masambi n'icyo ndageze aho ngaho, ndaje nagukiza ngeze mu rwango mu kanya. Mwari muzi ibintu byabayeho. Umugabo umwe mukongomani wari umunyempano umuvuga butumwa, mu rugo bamuhamagara, yaragiye mu ivuga butumwa, bambwira ko umwana arembye gravement malade. Akora ikosa ryo kubwira umudamu ngo umva bwira uwo mwana n'ubwo burwayi uti mumutegeze yarashiraze, kandi ndazi uyu munsi rero, ndetse mbonye yihuta narangiza nimugoroba ndashyira ndaza bamenyesha ko umwana yapfuye, ise arimo yinjira mu marembo, kagenda kamwubararaho reka data hakumwe kwa gihazi yubara kuri wa mwana amushyiraho n'ingoho ni gutyo, bikanga bagashyingura. Nimwibuke ko ku kidendezi umuntu wese yakiraga indwara iyo ariyo yose, ariko yayikiraga a condition que icya mbere marayika amanutse. Mujye menya ibintu bihera ariko naho bituruka, ntabwo bivino bizamuka ahubwo biva hejuru bidusanga. Marayika yaramanukaga fast. Icya kabiri yagwa mu amazi akihinduriza, kandi kwihinduza nabyo mumenye ko atihinduriza agahindura ibara ngo umutuku, ndabazi ibara ry'umutuku ryo mukunda ngo n'amaraso ya Yesu ngo ngubwo wapi. Yagumaga ari amazi ahubwo mu gifaransa aravuga ngo il était comme l'eau agitée, nk'amazi bacugushije. Yamara kuyageramo Bibiliya ivuga ngo indi kondisiyo ikomeye cyane, uwakiraga indwara ye n'uwagwagamo mbere y'abandi amazi akihinduriza, utanze abandi kumanukamo niwe wakiraga. Iyo ni irya gatatu. Ibwiriza rya kane, ibyo bintu ntabwo byagiraga orere izwi, ingengabihe. Très bien, rimwe na rimwe ibintu bya quelque fois rero ntukabyita chaque fois. Donc sometime ntukayite every time, ntukavange ibintu byo rimwe na rimwe ubyinjiza utabantu ku buryo ubishushanya, ukubishyira ku kibandarore ukakimanika ku muhanda, mu masangano y'imihanda ya Kimironko, mu izindiro n'iremera ku Giporoso na Sherando. Ibi byabaye aha iwanyu bizahaba, ninde yabikubeshyeze? Munsi Lazaro azuka, nta wundi wazutse muri uwo murenge. Urahamagara ngo bazana abarwayi kuko barazutse. Wese Yesu amuzuye avuye hehe? Havuye Yuda mu giterane, kandi yapfuye abizi ko yapfuye, ko yamwihoza agapfa. Nshuti za Kristo, ibyo bintu mubyige cyane, umenye ko ubu bwami budusaba kubukora duhinda umushyitsi, ku buryo uvuga uti Yesu ungiriye ubuntu, niringi bibaye ungiriye ubuntu, kuri murwayi yakize ungiriye ubuntu. Haleluya. Ubwami bw'Imana rero bw'Imana nubwo Kristo yazanye na ubwami bwo mu ijuru rero bwo nubwo tuzabamo, amen,
bwatangiriye hehe? Muri twe. Niyo mpamvu Yesu atanga ingero n'imigani yacaga, yavuga ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa. Mwakurikira aho hano, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wanyuze ku murima uri mu izahabu, aragenda agurisha ibye byose ngo agure uwo. Ubwami bwo mu ijuru kandi bugereranywa n'umuntu wagiye kuroba isamaki ku kiyaga, ku nyanja, aroha imitego maze ifata ibintu byose, uduto, utunini, imihini, conzi byose n'ibikeri, kabuti byose bashyira hariya, ngo hanyuma umurage agira ate? Avangura mu izikuze abarizajyana. Tekereza zasigaye ku musozi uko zabaye, nta nubwo banazisubijemo nibura, reka tugujumiyaho. Ubwami bw'Imana bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wateye agati gatari akabuto, kazamutse karakura kaba igiti cy'inganzamarumbu, kiragara. Yavugaga nyine uko ubwami bwe burimo kugenda bugara. Ubwami bwo mu ijuru nubwo tuzabamo, ari nabwo muzabamo muyobora, bwa bundi muzayoboramo. Imana nishimwe. Nibuke ko mbere yo kujya kuyobora aho ngaho, tuzaba tuyobore mu ngoma ye y'imyaka ingahe? 1000. Ariyo tuzimanaho nawe, turi abatambyi n'ibikomangoma bo mu bwami bwe. Twihute, ntangiye ntinze ku buryo kugira ngo matsiri irangire banza bisaba ko ngira utunota niyongeraho kanze. Murabinyemerera? Muri Luka 22 umurongo wa 28-9 mugiye kuhasoma, ndenda kugira ngo twihute vuba. Aha hantu yaravuze ngo, Luka 22 umurongo wa 28 na 29, yaravuze ngo nimwe mwagumanye nanjye. Haleluya! Iri jambo iyo nsoza ntarivuze ne kuzabirwara. Nimwe mwagumanye nanjye, mwihanganana nanjye mu byo nababajwemo byose, nanjye mbabikiye ubwami. Muzicara munywe murye munezerewe mu bwami bwa data. Haleluya! Uyu murongo navuze ngo mwumve ko ubwami bwo mu ijuru aribwo tuzabamo. Mwihangananye nanjye, mugumana nanjye. Bare yavugaga niba abandi bagumanye nawe, kuko kira gice ni igice cyo kivuga iby'urupfu rwe n'amasengesho basenganye. Mwagumanye nanjye, nzamutse rero turazamukana, n'igihe hirya twigira nayo, inzira y'umusaraba wese muyigendana nanjye, muhumure nzabazirikana. Haleluya! Nzabazirikana nanjye, nzabaha ubwami ko data yabumbikiye. Iyo buje muri wowe rero, dasatira umusozo, iyo ubwami bw'Imana buje muri wowe, ntutwarwa n'amategeko y'inyuguti, yego, ahubwo uyagira muri wowe imbere. Icyo Paulo yakiyandikiye Abakorinto mu rwanda rwa mbere igice cya 9 umurongo wa 19 kugeza 23, yarababwiye ngo mbese sindi uw'umudendezo, ngo ariko umudendezo nyamwirengagiza nkajya gusanga abatagira umudendezo. Sindi ufite amategeko se, ariko nyeri mbyirengagiza nkajya kureba abadafite amategeko n'abadatwarwa nayo, njya kubareba nkigira udatwarwa nayo. Aravuga ngo ibyo byose mbikora kugira ngo ndebe ko nagenda nkiza bamwe mbashyira mu bwami bw'Imana. Umuntu uri mu bwami, wakiriye ubwami bwa Kristo muri we, haleluya, ntago atwarwa n'amategeko yo ku mpapuro cyangwa yo ku bisate by'amabuye, ayagira hehe? Mu mutima. Niko Yesaya yari yahanuye, nzabanza bakuri mu mutima umeze nk'ibuye, mbashyire umeze nk'inyama, maze amategeko nyavune ku bisate by'amabuye nyandike mu nda zanyu. Imana nishimwe cyane. Haleluya! Iri jambo rivuga ngo ibyo ushaka bibeho. Iri jambo rirakomeye mu misengere yacu. Ibyo ushaka bibeho bishatse kwerekana ko nubwo wowe utabona ibyo ushaka, wowe nubwo utabona ibyo ushaka, ukwiye kujya uhumurizwa no kuvuga ngo ariko wabona data ariko yabishatse.
mbamenyesha ko kimwe mu bintu bigusha abantu, urumva muri iyo myaka yose 40 mfite inararibonye, haba ubuhamya nagiye nakira, abo nagiye nakira baje kunganiriza bakeneye ikiganiro cya Gishumba. Kimwe mu bigusha abantu muri ino minsi ni ukunanirwa guhuza ibyo ushaka wowe n'iby'Imana ishaka. Iyi ni kozeri, ni impamvu iri muzimbere mu bigusha abantu. Ngo niki? Kunanirwa guhuza ibyo ushaka wowe n'iby'Imana ishaka. Mwama tugire neza. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimusenga mu byo musaba byose munavuge ngo ibyo ushaka bibeho nkuko biba mu ijuru. Kandi yaduhaye urugero, ntimumwibuka se nawe ngo ananirwe n'inzira y'umusaraba, ananirwe n'igishyika cy'urupfu, wabonye uwo musaraba umuhingutse imbere, ahita ngo ariko data hajya pe ubu wamaramaje pe ngo iki gikombe ngo nkinywereho, ubu wamaramaje rwose ngo kize ntigita, ariko wakindengeje. Okay, ngaho bibuko ushaka. Bibiliya iravuga ngo iryo jambo rivuga ngo bibuko ushaka yarivuze ari uko ahawe imbaraga. Akomara kumvise? Yarivuze ari uko ahawe imbaraga, nibwo yavuze ngo ibyo ushaka bibaho, abaryo bibaho. Kuko haruguru yaho ngo ubwo yarivugiye ngo umutima ni ukunzi, ariko umubiri wo ntigiye rwose nawe urabibona. Ibyo Imana ishaka bari byo bibaho. Utinze muri shomaje, bazi impamvu Imana ibitera kandi hangana. Haleluya. Utinze se mu rugo iwanyu wa mukobwa we, ibyo mwita ngo nuko kuziko, kuki mwabyise izina ribi ngo nukurigwaho? Uriguyeho se, urikukiye hamenyo, uriguyeho se amaso yatangiye kwasa mu mashaza, uriguyeho se basi nawe wateye iriya kanta, ntimurebere kanta hari mbwira nawe uvuga ko batangiye kuvuga ko wariguyeho kubera iki? No, simbona impamvu ngo na 50 washyingirwa ko wese ajya bashyingira. Ariko yabitewe n'iki? Ibyo ashaka aba ari byo bibaho. Wenda wakwibaza uti se, ndimo ndihuta mu nsozi vuba, wenda wakwibaza se namenya gute? Kuko iyo ndimo ntegura nsenga Imana, hari Imana imbwira ibyo ntazibaza. Wenda wakwibaza se mwigisha, ubwo namenya gute uko nasaba ibihuye n'ibyo Imana ishaka? Ni naho nsoreza. Mwari mukibajije namwe se? Mwari mukibajije? Ni gute namenya uko nasaba ngahuza n'ubushake bw'Imana? Ibisubizo mbaha nibi ni bitatu, kandi ahera ku cyoroshye gihita kibahuhiraho neza burundu. Ndahera ku ijambo riri mu Matayo 6:8 rivuga ngo mutarasaba so mu ijuru abazi ibyo mukennye. Haleluya. Imana ishimwe. Niko handitse mezami, mwaje kwasoma. Haravuga ngo mutaranasenga. Ubundi haruguru yaho haravuga ngo mwe ntimugase n'abapagani. Bavuga mu magambo basubiramo hato na hato. Kuko mwebwe mutarasaba so mu ijuru. Urumva Yesu, haleluya. Yesu ahantu yageze, njye mbona ko atangiye nko kuvuga ati ariko mujye mumenya ko mwebwe muri abana. Kandi burya mu rugo wanjye kuva nagira urugo haba abana banjye, yego, hakaba n'abandi bantu batari abana. Namwe murabagira mu rugo cyangwa haba abana gusa? Gusa mwamura abanyamugi. Mu rugo murabafite mugira, baragira inka mukagira, abakuka amase yora ibishingwe byose n'abamesa n'abakata
bafite indabo baziconga zamaze gukura, uzi abantu mugira mu rugo hariya mwebwe, n'aboza ibyombo n'abaronga ibijumba byose, abo bantu bose mugira rero nubwo ari benshi gutyo, ariko abantu umuntu witwa umwana, haleluya, ndagira ngo nkubwire ko umwana umutekerereza même avant qu'il te demande quelque chose, mbere ko agira nicyo gusaba uramutekerereza. Nguko uko data mu bwami adutekerereza. Donc ask everything. Umva ni nka kaza tumva mwebwe nimukirwe mwigura rata mutarasaba, so wo mwijuru azi ibyo mukennye. Iri jambo rongo ibyo mukennye, yego kuba databizi, mushake ukuntu mwarihuza n'ijambo rivuga ngo ese ibyo nshaka nibyo nkwiriye. Murabizi ko n'abo badamu bacu hari ibintu akubwira kugezaho nk'icyifuzo cye, yego, ariko rwose waba uri umugabo yubaha nk'umugabo we, kamubwira ati reka madamu icyo ni icyifuzo, yego, ariko ntabwo birihutirwa, ihangane nzabikurebera ukwezi gutaha cyangwa mu kwa mbere, iminsi mikuru ivuyemo abana bagiye ku ishuri, sibyo mami akesheri, ukamurwariza aho hantu, yego, hamwereka ibikwiriye n'ibyihutirwa, ntabwo mara kabisa bitegereje ukuri. Twese Imana wagira ngo ibigenze guta kenshi, iyo rero turimo kuyisaba twayihanjagaje twayititirije, ireba ikintu kimwe mu byiduha mu bidukwiriye kandi tutari twasabye. Haleluya, tutari twasabye. Biributse ko icyo kintu ukoze ntari nagisabye, nicyo cyateye mwene data kuririmba, se muvuze muramuzi, yego, aririmba ngo hariho ibyo unkorera ntarasenga. Haleluya, ubu se sibyo byinshi, umwami adufasha cyane. Icya kabiri, ku kibazo kivuga ngo twamenya dutuko duhuza ibyo Imana ishaka n'ubushake bwacu. Abakorinto ba mbere 14:14 ho turasoma, tuhasome rwose twihangane kuko ndimo ndasoza nsigaje gusoma ahantu nk'hatatu gusa. Abakorinto ba mbere 14:14 haravuga ngo muhagire vuba, iyo nsenga mu rurimi rutamenyekana umwuka wanjye urasenga, ariko ubwo bwenge bwanjye ntibugira icyo bwungura abandi. Umva akantu nashakaga rero, umva akantu nashakaga, iyo usenga, ndimo ndafashwa data wa twese ashimwe, haleluya. Iyo urimo gusenga ntugahita ubanza ibyifuzo byawe, banza uyihate ibisingizo, banza uyibyibuhishe kuyibutsa ibyo yakoze. Amen. Uyibutse ko izuba ari yariremye iriha ku manywa gusa, bibwira uti ubu rihagaritse mu kanya kandi gihagaze, cyangwa haraho ryerekeje nta wamenya. Ukwezi uguhisa yawe, iriya misozi urumbaraye ni wowe, ziriya nyanja n'amasoko n'imigezi ni wowe, les lacs, les océans, les mers ni wowe. Amina. Yibwira ibintu yaremye, banza uyinezeze. Hirya yaho urajya kugera aho hantu, umwuka ari urimo kugusengera. Iyo nsenga mu rurimi rutamenyekana, umwuka wanjye ugira ute? Umwuka wera wanjye urasenga. Nshuti zanjye, mu Kristo muzima wakiriye ubwami bwa Kristo, harahagera umwuka kamusengera. Abaroma 8:26
Abaroma 8, 26 na 27. Uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho myinshi. Oh haleluya! Kandi tavugwa, kandi irondora imitima izi iby'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Ubwo nticyasubijwe, ntawe cyakemutse. Ubwo nticyakemutse. Umwuka aratunihira iminiho myinshi itagira uko ingana, kandi Imana ikarondora, irondora imitima ikamenya icyo iyo miniho isobanura. Kambabwire, muri mwese n'induzi ninde wakora definition, signification, ninde wakora analyse y'amarangamutima yacu? Gutya gusa ngo gusa uramenya harimo iki? Ibaze kugira ngo umuntu avuge ngo uwo mwanya mu ijuru bamenye icyo avuze. Uri nava ngo yes, uwo mwanya abarasenze, umwuka munihire iminiho. Amen. Yemwe nshuti zanjye, none se ubu ngubu ko ntiriyo mbibabaza mu by'ukuri, nta ahandi hicaye abagabo bajya baniha pe ukicara, haleluya, kumva wabuze comment tu peux prononcer ta phrase, kumva wabuze ukuntu wavuga isengesho ryawe, ariko ukaniha gusa, waniha umwuka akaba yaritwaye. Haleluya! Umwuka akaba yarizamukanye. Mba nkwibutse n'ikindi, nkwibutse ko Kristo Yesu kuva avuye inaha yicaye iburyo bw'Imana, n'umunyamasengesho uhora udusengera. Utungutu twanya umwongeraho, niko tudushya mu mwohereza ngo atubavugire. Naho ubundi umunyamasengesho nyawe haradusengera. Mwuka nakirwe n'ahangaha atwarizo zakuriye ngo zimushyikirize. We na Yesu bakicara bakazishyiramo ubugorora ngingo. Haleluya! Aho mwavuze ibitari byo bakabikuramo, ndamushimira akabidukuriramo. Naho ubundi hari n'umushyiramo bibi mu bintu nize, twizemo ikintu bita souveraineté. Yego, haleluya. Nicyo bita supplémentarité, donc ukuba hejuru kw'Imana, ukurenga byose kw'Imana, budahangarwa bwayo. Yego, hanyuma ugasanga umuntu araje ahangaha gutya yikoze mu mifuka ati data wa twese uri mu ijuru, uri data nturi data wacu. Haleluya! Mu gutabara ubanguka nk'inkuba, kandi mu kurwana urusha burende. Ibintu ngibyo umva, mu bintu by'Imana ntukagire icyo ukora comparaison nayo. Itabaye nk'inkuba se ahubwo ntimwashira. Ubuse kuvaho mu gitondo bwakereye hari yakubise iwawe, hari inkuba yanyuze iwawe. Mwibike ko inkuba ihera mu kwezi kwa gatanu itakubita, kwa gatandatu kose, ukwa karindwi, ukwa munane, ukwa cyenda, niyo njya mu kwa 12. Ubwo se Imana itabara nk'inkuba mwa muri hehe? Hane soni. Ntukagira ibintu gereranya n'Imana n'imikorere yayo. Haleluya! Yes, namwanya nane twahwana, namuza nane twahura. Yewe ndi Imana ibifite imibiri byose nta kinanira. Mpagara mwitangira nkavuga iherezo, kabanga imigambi yanjye zakomera, icyo nzashaka zagikora, aho nzagukira gukora nawe uzankoma mu nkokora. Mpagara mu busa nkavuga ko harimo ikintu, mu rugo gucike mvuga ko harimo umuryango. Urumva Imana ibintu byanyu Imana. Haleluya! Akanyuma sorejeho naka kavuga ngo kubikora nka Yesu.
kubikora nkande nka Yesu. Ryaje mu yindi twavuze Matayo 26:39-42. Nari umva Yesu aragira ati nari mbikunze jyewe mu mutima ariko umubiri wo wananiwe, none ibyo ushaka waryoho. Niba wambara amaje ngo nkinywereho nikize ubwo urambashisha. Nguko ko umuntu uri mu bwami bw'Imana abaho. Umuntu mu bwami bw'Imana ntiyigenga, ntavuga nk'uko ashaka, ntarya nk'uko ashaka, ntanywa ibyo ashatse. Amen. Yumva ariho under control, agengwa, yumva atwarwa. Imana nishimwe kandi ukabibamo wishimye, ubyishimiye binezerewe. Patriotisme murayizi? Patriotisme gukunda igihugu. Ari byo tugira abapatriote, bivuga ku ijambo patrie. Patrie bisobanura iki? Bisobanura mon pays natal, igihugu kimbyara. Kimwe mu bintu biranga ko umuntu akunda igihugu, yego, ni ukwishimira amategeko yacyo, ukishimira Rwanda Revenue, ukishimira imisoro abasoreshwa bakina barebare, ukishimira duwane na gasutamo, ukishimira ku Rusumo ni Burundi, ukishimira ibintu byafashwe. Batwikura mu giti mu rutwekero akaburimwe. Naho ucanga ariko nk'uko batwikura mu gigo abantu, batwika imari y'abantu ya nuko uvuga barutwetse barakujyana. Ntabwo hari usigaje amazuba abiri. Niba ukunda igihugu ishimire ko barutwitse. Nibishoboka naho ka message ugatanga handi cyane kuzi icyo rukora n'abarunyoye icyo bakora. Ibyo byose biri muki biri mu rukundo dukunda igihugu. Abatagikunda rero bacyanga n'amategeko yacyo, bakavuga ngo harimo dictature. Dictature ni igitugu, harimo ikintu cy'igitugu, ngo bintu ngije ngibyo. Ari ugasanga umuntu ugikunda ameze nk'utabibona, ahubwo arabona ibyo bikwiriye. Uko niko kwiriye kwishimira ubwami bwa data, ukaba mutira mantu utiyenereva. Abiyenereva nibo banyura hano hakurya ntuza Kizinga murahazi, na hakurya Rwemasha ugera Nyagatare gaca hasi mu Muvumba, kahafata hakurya Bushara, Kizinga, Kazaza, kawagiye gashyikira urutyo Victoria, Kongo mu ishyamba, i Rwanda Murangora kwa Dos Santos. Umwanya ukabwira ngo uhunze kandi ko ngusize tumeze nabi hano, ngusize tumeze nabi. Kuko se tumeze nabi ra ahubwo ni umuntu umwe udakunze ubwami, udakunze amategeko, udakunze uko tubayeho. Nukuri kababwire mu bintu byitwa no gukunda ijuru ni patriotism. Urikundane n'ibyaryo. Haleluya. Urikundane n'amategeko yaryo arigenga. Imana ishimwe. We kumva mu ijuru baratugoye, we kumva mu ijuru batuvuna, ngo baratuvuna n'abaratungije bakakabya. Ngo ntaho kwisokanira umwana ra. Ngo mujyana hano mu mukenye baryo ubuzima. Amuntu tubizu two kugutwitwa twose amusome no kugahanga hose no mu matwi. Ubwo se niba wilamanta ukaba wiyenereva urakariye ibyo mu ijuru dutegeka, urumva uzajyayo? Ishimira ibyaho tukiri inaha, ishimira ubwami tukiri inaha, kugira ngo uzabuturemo ubukumbuye. Imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Hallelujah. Muhaguruke dusenge Imana mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge Imana mu izina rya Yesu. Muhaguruke dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kuri uyu munsi wa gatanu, kuri itariki ya 6 y'ukwa 12. Izina ryawe nirishimwe kuduteranije. Hari kubaho inkomyi nyinshi,
ikirere kikaba kibi bikanga, ariko ushimwe ko duteranye kandi ushimirwe ijambo ryawe uduhaye. Haleluya. Iri jambo ni indorerwamo twireberamo tukamenya uko tubaye. Iri jambo ni umuti, iri jambo ni vaccine, urukingo, iri jambo ni intwaro. Haleluya. Iri jambo twumvise urekere ritinde mu mitima yacu, dukunda ubwami, tugendere mu bwami, dukorere mu bwami, dukumbure ubwami. Haleluya, haleluya. Tuba patriote mu ijuru, twumve dukumbuye iwacu, dukora igihugu cyacu. Ndagushimiye data, ubabarira umuntu wese watsinzwe n'ijambo ryawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, aha cyangwa hariya, ku ngingo cyangwa iriya. Umuntu wese ijambo ryagezeho akumva riramutsinze ahantu, umubabarire, udutunganyirize kuzataha ubwami bwawe, kuko nitubugendamo mwese tubwishimiye, tuzanabutahamo tukumbuye. Ndagushimiye ko byumvise, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Amen.